yampishuriye iby'iyi nama ya cogamwo izabera hano mu iki gihugu cy'u Rwanda. Imana yambwiye ngo mbwire abanyarwanda basenge aho bari hose, kuko nabonaga iyi nama hari abantu benshi izagiraho, hari abantu benshi bazayiboneramwo imigisha, ariko hari n'abantu izafunga benshi, bazafungwa benshi kubw'iyi nama. Hari abayobozi bakomeye bazayigenderamwo, hari n'abantu bazafatwa bazafungwa benshi cyane. Imana yambwiye ngo kandi iyi nama Satani yari yayirwanije mu buryo budasanzwe kugira ngo yongere kuburizwamo. Imana irambwira ngo mbwire abanyamasengesho b'abanyarwanda bafate iminsi yo gusenga. Niyo mpamvu Imana yambwiye ngo mfate iyi minsi 6 mbere yo kugira ngo iyi nama ibe, nsenge Imana kugira ngo Imana ishobore kurengera u Rwanda ndetse n'abanyarwanda, ndetse no kugira ngo iyi nama ibe, kuko ni inama izabera benshi umugisha, ariko hari n'abazayifungirwamo. Ibintu biri imbere hagiye kugaragara impfu nyinshi, hagiye kugaragara abantu benshi bagiye guhunga inzara, ariko si inzara wayihungira he? Ako nseswa n'abantu batamenya ahantu ho guhungira, bagahungira mu bindi bihugu. Inzara ntago bayihunga, uburwayi nabwo ntibabuhunga, urupfu ntago ruhungwa. Imana izakiza umuntu wayimenye akitondera ijambo rye, akagendera mu marangamutima ya Kristo, akagenza nka Kristo, akemera kubabarana nawe, akemera gupfana nawe, afite kwizera kuzazurwa nawe. Abantu benshi mugiye kubona bagiye kuzanwa barimo bakigambanira kandi bahoze bagikoramo, ariko Imana y'abanyarwanda ntabwo izemerera umuntu uwo ari we wese uzashaka kwivanga mu mutekano w'u Rwanda. Ntabwo izabyemera. Imana irashaka kugira ngo buri muntu wese ajye mu mwanya we, usenga senge, ucunga umutekano ucunge, ufite icyo yashinzwe kijyanye n'umutekano w'abanyarwanda n'u Rwanda, kuko Imana irashaka kuzamura umunara muremure cyane ku Rwanda, ku buryo network z'isi zigiye kuzajya zifatirwa ku gihugu cy'u Rwanda. Yesu ashimwe cyane. Buriya umuhanuzi yemerwa ari uko ibyo ahanuye bisohoye. Musenge. Ni igihe cyo gusenga, si igihe cyo kurangara, si igihe cyo kwivanga, si igihe, ni igihe cyo gusenga, ni igihe cyo kwegera Imana. Imana ikarokora ubuzima bwa buri muntu wese uri mu mwanya w'Imana n'umwanya wo gusenga. Ucyama ukagaruka, Imana nayo ikakugarukira. Jambo ry'Imana riravuga ngo erega haracyari ibyiringiro yuko igitiyo gitemwe cyongera kigashibuka, kikongera kikagira ibibabi bisa nk'ibyambere. Ngutumweho wa munyarwanda we, ngutumweho wa muntu nteza amatwi we. Imana irashaka gukorana nawe, Imana irashaka kuvugana nawe, Imana irashaka kugusana. Dore wasenywe n'abavandimwe bawe, usenywa n'ababyeyi bawe, wumva urugo waruvamo, wumva waruta, ariko Imana irashaka gukorana nawe bitangaza, irashaka kukugirira neza. Oya were kwirwanirira, were kwicira inzira. Imana irashaka kugutabara, Imana irashaka kukurengera, Imana irashaka kwishura ayo madeni, Imana irashaka guhagarika iyo cyamunara, Imana irashaka gutwika abazimu barara bagutwika, barara bajagajaga umubiri wawe. Va mwako gahuge kabaguca intege, va mwako gahuge
kakubuza gusenga, wajya gusenga iminsi 7 n'umunsi umwe ntukiwusenga. Haleluya. Yo dopiri stasiri gloire de stas alabaya sisini mini gloire de shando. Uri Imana ivuganye nanjye aya masaha, uri Imana iri kumwe natwe mwaya masengesho y'iminsi 6. Fasha buri muntu wese uri mwaya masengesho, kandi imbaraga z'Imana ziherekeze ubuhanuzi, gukora kw'Imana kurokora igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda n'abatuye isi muri rusange. Ndasenze ngo imbaraga zawe, gukora kw'Imana kubonekere mw'iki kiganiro. Muntu wese ugiteza amatwi, muntu wese ugiye kucyumva, uzagisharinga akagitambagiza isi yose, abantu bakarengera bagasenga kubwo kugira ngo Imana irokore isi. Nyemerera mwami. Reka nanone nkwifurize umugisha w'Imana wowe udahwema gukurikira Tabarwa TV aho uherereye ku migabane itandukanye y'isi. Ni Profete Olivier ngarutse kugira ngo tuganire n'icyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Ndabizi aho uherereye ubu nkurikira 5 kuri 5, utarakora sabone n'umwanya wo kuyikora like, ndetse n'iki kiganiro uzagisharinge ku bantu benshi, kuko ni ikiganiro kirimo ubwiru bw'iby'Imana yavuze. Birakomeye, ntago byoroshye, ariko icyo nzi cyo nuko Imana yiteguye kubana n'abanyarwanda, yiteguye kubana n'abantu bagiye kwitwara neza mw'ibi bihe. Reka nsenge Imana hanyuma ntangire ntambutse ubutumwa Imana yampaye. Mana, mu izina rya Yesu, uri Imana ikomeye, uri Imana ishobora byose. Ndagushimiye ko unshoboje kugaruka hano kunyakira amajwi zatabarwa ubu buhanuzi mwami wampaye bugiye kugaragara mw'ibi bihe. Nyemerera ntabarige ahubwo ari wowe, izina ryawe rihabwa icubahiro mu izina rya Yesu, amen. Mana rero ibahereza umugisha. Maze iminsi ndi mwa masengesho, murabizi ko ndi mu masengesho y'iminsi 6 ndi gusenga. Imana yampishuriye iby'iyi nama yacogamwo izabera hano mw'iki gihugu cy'u Rwanda. Imana yambwiye ngo mbwire abanyarwanda basenge aho bari hose, kuko nabonaga iyi nama hari abantu benshi izagiraho, hari abantu benshi bazayiboneramwo imigisha, ariko hari n'abantu izafunga benshi, bazafungwa benshi kubw'iyi nama. Hari abayobozi bakomeye bazayigenderamwo, hari n'abantu bazafatwa, bazafungwa benshi cyane. Imana yambwiye ngo kandi iyi nama Satani yari yayirwanije mu buryo budasanzwe kugira ngo yongere kuburizwamo. Imana irambwira ngo mbwira abanyamasengesho b'abanyarwanda bafate iminsi yo gusenga. Niyo mpamvu Imana yambwiye ngo mfate iyi minsi 6 mbere yo kugira ngo iyi nama ibe, nsenge Imana kugira ngo Imana ishobore kurengera u Rwanda ndetse n'abanyarwanda, ndetse no kugira ngo iyi nama ibe, kuko ni inama izabera benshi umugisha, ariko hari n'abazayifungirwamo, bazayikatirwamo, bazayibabariramo cyane. Data arambwira ngo kandi iyi nama Satani yari yayisabye kugira ngo iburizwemo. Irambwira ngo mbwira abantu batuye isi banyumva bumvi ururimi rw'ikinyarwanda basenge, kandi iki kiganiro bagisharinge ku bantu benshi, kugira ngo abazacumva bafite impano yo gusenga, Imana ikabasha kumva basengere iyi nama. Niko Imana yambwiye. Irambwira ngo dusengere uyu mwami w'Ubwongereza cyane, tumusengere cyane, kuko muri bimwe byari bishaka guhungabanya iyi nama harimo n'ubuzima bwe, harimo n'ubuzima bwe bwari bugiye kuba nabi, bwari bugiye kugubwa nabi. Ariko Imana yo mu ijuru y'abanyarwanda, ikunda abanyarwanda,
iyi nama izaba. Reka mbabwire, abantu babiri cyangwa batatu basenze, Imana ishobora gukiza igihugu, ishobora kurokora igihugu, ishobora guha umugisha igihugu kubw'abantu batatu cyangwa bane basenze Imana. Niko umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga ntazagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Mbere yuko uyu mwaka urangira, Uwiteka yambwiye ngo mbwira abashumba bagabanye ibiryo, bagabanye ibyubahiro, binjire mu gusenga, binjire kwegera Imana, kuko Imana yambwiye ngo Satani yashakaga kubateza umwuka w'intambara ndetse no gusenywa kwa bamwe ku bandi. Imana irambwira ngo mbabwire ngo basenge kandi bagerageze kuba hafi cyane n'intama, kuko Satani arashaka kugaba ibitero bikomeye ku itorero ndetse no ku banyetorero, cyane cyane ku bashumba bayoboye amatorero. Imana irambwira ngo mbwire abashumba, abapasitoro begera Imana basenge, kugira ngo Imana ibarokore akaga kagiye gutera, cyane cyane ko kurwanywa ku itorero n'umurimo w'Imana muri rusange. Uwiteka arambwira ngo dusenge cyane, dusengere aka karere ka Afurika. Aka karere ka Afurika mugiye kubona, mugiye kumva inkuru nyinshi z'abaperezida, bamwe bagiye kwicwa, abandi bagiye gufungwa. Hari abaperezida bagiye gufungwa, abandi bagiye kwicwa. Imana irambwira ngo dusengere akarere ka Afurika ko Satani yagasabye, arashaka gutezamwo intambara z'uburyo butandukanye. Bene data, ntimwifate nk'ibintu byoroshye, nk'ibintu bisanzwe. Ni igihe cyo gusenga, ni igihe cyo kwegera Imana, ni igihe Abanyarwanda muranyumva cyane. Imana y'Abanyarwanda, Imana irashaka ko Abanyarwanda dusenga, twegera Imana. Imana irashaka kurokora, irashaka kurengera u Rwanda, irashaka kurengera Abanyarwanda, irashaka kuzamura iki gihugu ku rwego rudasanzwe. Ariko irambwira ngo baba abayobozi b'igihugu basenge, baba abapasitoro, baba Abanyarwanda basenge cyane, kuko Imana igiye guca mu iki gihugu. Imana igiye kunyura mu iki gihugu, Imana igiye guca mu iki gihugu, Imana igiye gukora agashya mu iki gihugu. Abanyarwanda musenge cyane, Imana igiye kwigaragaza mu iki gihugu mu buryo budasanzwe. Uwasengaga rimwe asenge kabiri, uwasengaga gatatu asenge kane, uwasengaga gatandatu asenge 10. Kuko ibihe tugiye kunyuramo ni ibihe bigoye, ni ibihe biruhije, ni ibihe bigiye gucamo umuntu wasenze, ni ibihe bigiye gucamo umuntu wabanye n'Imana, ni ibihe bigiye gucamo umuntu watumbiriye Imana ntayikureho amaso. Ni ibintu Imana yavuganye nanjye. Imana imaze iminsi mbwira ngo nimfate amasengesho, hari ibintu igiye kuvugana nanjye bikomeye mwaya masengesho. Ndagira ngo mbabwire ngo buri muntu wese agire mu kuntu yihereranamo n'Imana. Waba uri mu iki gihugu mo imbere, waba uri hanze y'igihugu, ariko ukunda u Rwanda n'Abanyarwanda, ndagusabye twinjire mu bihe byo gusenga, kuko Imana irashaka gutabara igihugu cyacu, irashaka kurinda igihugu cyacu mu buryo budasanzwe. Ndetse irambwira ngo hari abantu benshi mugiye kubona bagiye kuzanwa, barimo bakigambanira kandi bahoze bagikoramo. Ariko Imana y'Abanyarwanda ntabwo izemerera umuntu uwo ari we wese uzashaka kwivanga mu mutekano w'u Rwanda. Ntabwo izabyemera,
Imana irashaka kugira ngo buri muntu wese ajye mu mwanya we, usenga asenge, ucunga umutekano awucunge, ufite icyo yashinzwe kijyanye n'umutekano w'Abanyarwanda n'u Rwanda, kuko Imana irashaka kuzamura umunara muremure cyane ku Rwanda, ku buryo netiwaka z'isi zigiye kuzajya zifatirwa ku gihugu cy'u Rwanda. Yesu ashimwe cyane. Buriya umuhanuzi yemerwa ari uko ibyo yahanuye bisohoye. Musenge. Ni igihe cyo gusenga, si igihe cyo kurangara, si igihe cyo kwivanga, ni igihe cyo gusenga, ni igihe cyo kwegera Imana. Imana ikarokora ubuzima bwa buri muntu wese uri mu mwanya w'Imana n'umwanya wo gusenga. Ndabizi hari abantu benshi bagiye kubihagurukiramo bakimara kumva iki kiganiro, ariko reka nkubwire, ibi bintu utari bube maso ngo asenge bizasohora. Nagiye kubona mbona mu baperezida twegeranye, mbona mu gihugu ntari buvuge kimwe muzumva haciyemo igikuba. Iki gikuba mu gitegereza, ariko cyama Abanyafurika bakegera Imana bagasenga. Naho habonekamo abantu 100 muri Afurika basenga by'ukuri, begera Imana by'ukuri, Imana yarokora Afurika. Hari abantu rero, hari abantu babanzuriye hano babyinira ku rukoma. Iyi nama izaba, Satani arimo arayirwanya, ariko iyi nama izaba, kandi izaba irimo umutekano mwinshi, izaba imeze neza cyane. Ariko hari abazabigenderamo, hari dore ngaha hondi wa muntu uri kuri kamera, ntuzagira ikintu na kimwe ukuramo hano. Ubuhanuzi mpanuye mugiye kubona. Mbisubiremo, hari abayobozi benshi bazabigenderamo, ariko ucyama umuntu wese urimo kumva buno buhanuzi akaba amaso agasenga, akaba amaso akegera Imana, agasengera iyi nama igiye kubera ahangaha, akava mu magambo, akava mu bintu birimo bihwihwiswa hirya no hino. Ndababwiye ko iki gihugu kizagarukamo intambara. Ibyabaye byarabaye, nta ntambara izagaruka mu iki gihugu cy'u Rwanda, nta n'amaraso azongera kumeneka mu iki gihugu cy'u Rwanda. Iki gihugu kiri mu biganza by'Imana, kandi umwuka w'Imana ahora kirinze ijoro n'amanywa. Imana irambwira ngo abantu ntibagabanya amagambo n'ubugambo bw'ubutsiko buvugirwa mu nzongorerano, ahubwo basengera iki gihugu. Iki gihugu kigiye kuba umunara, ibihugu byose iki gihugu kigiye kugenda gisharinga ibindi bihugu byose bya Afurika. Niko Imana yavuganye nanjye. Ndifuza gusengana n'abantu bakunda igihugu cy'u Rwanda, n'abantu bifuza amahoro mu gihugu cy'u Rwanda. Ndifuza gusengana nabo. Abandi bantu nifuza gusengana nabo n'abantu bakunda itorero ry'Imana. Ku kiganiro twakoze nababwiye akarengane kagiye kugaragara mu itorero, aho insengero ahantu mu karere hagiye kujya hagaragaramo insengero zitarenze 5. Abantu benshi bagiye kuburaho gusengera, abantu bagiye kujya bashaka gusezerana babura uko basezerana, umuntu apfa buri uko ashingurwa bya gikristo. Reka nkubwire, wanze gushaka Imana bigishoboka,
ugiye guhiga ubutumwa bwiza ububure, usigaye upinga ijwi ry'Imana, ugiye gushakisha ijwi ry'Imana rivugana nawe uribure. Ni igihe cyo gusenga, ni igihe cyo gushakisha amazi yo kunywa hakiri kare ukayarezeriva. Igihe cyo kurengana kw'itorero cyageze, aho umuntu agiye kujya hanura bakamukatira imyaka, aho umuntu bagiye kujya bamufata atwaye Bibiliya mu ntoki. Byarahanuwe ariko no mugiye kubibona physically, bakubona utwaye Bibiliya bakagufunga. Kuriya mwabonaga umuntu yabaga atambaye agapfukamunwa bakamufunga, niko mugiye kujya mutwara Bibiliya muzifungirwe. Kubatiza bigiye guhagarara. Hari ubundi buryo bw'ikoranabuhanga bagiye kuzajya bababwira muzajya mubatizamo abakristo banyu. Ubuhanuzi ndabuhanuye kuko Imana yabimbwiye. Ndi mwaya masengesho y'iminsi 6, Imana yambwiye ngo dusengere u Rwanda, dusengere n'abaperezida n'ibihugu bidukikije, kuko hari igikuba cyari kigiye gucika. Ariko irambwira ngo n'itorero turisengere cyane, kuko Satani arashaka kuryinjirira. Hari ibintu byinshi bigiye kwemererwa gukorerwa mu itorero byagaragara nk'ikizira. Ibyo bigiye kugaragara kubw'akarengane kinjiye mu itorero. Uzabirwanya azafatwa n'itegeko risapotinga uburenganzira ngo bwa kiremwamuntu. Aho mugiye kubona ibintu itorero ryari ryarazirije byemerwa kubw'imbaraga za leta. Ariko Imana, umwanditsi umwe yaravuze ngo abazi Imana yabo, Danieli yarahanuye aravuga ngo abantu bazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bakora iby'ubutwari. Umupastor uri gusenga Imana, umunyamasengesho uri gusenga atabivanga, uwo nguwo ibi bintu azabicamo kandi ntacyo bizamutwara. Arega gusenga birabohora, gusenga zamo imigambi mibisha. Bene data, nitujya inama tugasenga, tukajya inama tukabumwe, ntiturwanywane, Imana yadukiriza igihugu kikaba amahoro kandi kikaba mu bukungu. Ejo bundi mwararize ngikiro cy'isukari cyageze kuri 2,200. Ugiye kujya ugendana umufuka w'amafaranga ushake n'ikiro cy'ibirayi kibure. Ugiye kujya ugendana amadolari 20,000 ushake naho uyavunjisha uhabure. Tugiye kwinjira mu bihe bikomeye, ibihe bigoye, bisaba ko abantu basenga, bisaba ko abantu begera Imana. Harimo ubutumwa bwa Antikristo burimo gupfobya izina rya Yesu, ndimo kugenda numva ku mbuga nkoranyambaga. Hari n'ubundi butumwa abapasitoro bakavuze bakivanga na politiki. Ibyo byose ni ibintu birimo bigaragaza akarengane k'itorero. Bantu bari gutinya kuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana kugira ngo badahigwa, kugira ngo badafatwa. Ureda akarengane twakinjiyemo. Ariko reka mbabwire, muntu uri bubane n'Imana, muntu uri buhagarare mu mwanya w'Imana, agasenga Imana by'ukuri, akabana n'Imana by'ukuri, Imana iramurengera, Imana iramutabara, Imana iramusimbutsa aka karengane. Bifuza ngo umuntu nkurikiye wemera ko Imana ivuga, wumvishe buno butumwa, afatireho, asenge, abane n'Imana. Tugiye kwinjira mu bintu bitoroshye, ibintu bidasanzwe.
ati noneho ko profete Olivier yazanye ubuhanuzi bukomeye, ubuhanuzi bukakaye. Murabizi sinjya ngira ubuhanuzi bukakaye, sinjya ngira ibintu bikakaye, ariko mumbabarire ntabwo ari njye urimo uvugira muri jye. Arimo aravuga ngo ni mwezwe, arimo aravuga ngo ni musenge, arimo aravuga ngo ni mwegere Imana kugira ngo Imana ibasimbutse ibintu bikomeye biri imbere. Bintu biri imbere, bintu biri imbere. Hagiye kugaragara impfu nyinshi, hagiye kugaragara abantu benshi bagiye guhunga inzara, ariko si inzara wayihungira he? Akonseswa n'abantu batamenya ahantu ho guhungira, bagahungira mu bindi bihugu. Inzara ntago bayihunga, uburwayi nabwo ntibabuhunga, urupfu ntago ruhungwa. Imana izakiza umuntu wayimenye akitondera ijambo rye, akagendera mu marangamutima ya Kristo, akagenza nka Kristo, akemera kubabarana nawe, akemera gupfana nawe, afite kwizera kuzazurwa nawe. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka gusengana n'abantu bashaka ko dusenga. Turi mu masengesho y'iminsi 6. Na masengesho nategetswe n'Imana. Ushaka kuyasenga ayandike comment, cyangwa se ujye kwiyo nimero iri hasi wandike usabe kwinjira muri groupe y'abanyamasengesho. Turagira ngo dusenge Imana. Imana hari ikigiye gukora. Wari umaze iminsi wihebye, wari umaze iminsi wigunze, ndimo ndakureba hari ibintu watinyutse utajya gutinyuka. Winjiye mu mwuga w'uburaya, winjira mu mwuga wo mu kabare. Uyu munsi wa none wari umuririmbyi, wari umuvuga butumwa, usigaye unywa itabi, usigaye unywa inzoga, usigaye usamba, usigaye uri umujura. Ibintu by'Imana byagukamutsemo, ucyama ukagaruka, Imana nayo ikakugarukira. Jambo ry'Imana riravuga ngo erega haracyari ibyiringiro yuko igitiyo gitemwe cyongera kigashibuka, kikongera kikagira ibibabi bisa nk'ibyambere. Ngutumweho wa munyarwanda we, ngutumweho wa muntu nteza amatwi we. Imana irashaka gukorana nawe, Imana irashaka kuvugana nawe, Imana irashaka kugusana. Dore wasenywe n'abavandimwe bawe, usenywa n'ababyeyi bawe, wumva urugo waruvamo, wumva waruta, ariko Imana irashaka gukorana nawe bitangaza, irashaka kukugirira neza. Oya were kwirwanirira, were kwicira inzira. Imana irashaka kugutabara, Imana irashaka kukurengera, Imana irashaka kwishura ayo madeni, Imana irashaka guhagarika iyo cyamunara, Imana irashaka gutwika abazimu barara bagutwika, barara bajagajaga umubiri wawe. Va mwako gahuge kabaguca intege, va mwako gahuge kakubuza gusenga. Wajya gusenga iminsi 7 n'umunsi umwe ntukibusenga. Bibiliya iravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntagare mu nzira y'abanyabyaha, niyicarane n'abakobanyi, ngo ahubwe amategeko y'Imana ngo niyo yibwira ku manywa na nijoro, ngo azahwana n'igiti gitewe hafi y'amazi. Imana irashaka ngo ube nk'igiti gitewe hafi y'amazi. Imana irashaka ngo witandukanye n'abakobanyi, Imana irashaka ngo witandukanye n'abo babi barimo gushaka kugushora mu ngeso mbi, ingeso z'uburaya, ingeso z'ubujura, ingeso zo kwiyambura ubuzima. Imana irashaka ko uhesha Imana agaciro, ikaguha agaciro, ikanaguhesha agaciro. Bene data, Imana irashaka kuvugana nawe. Imana ya sala winima zotila wine glory de shine irashaka kurengera igihugu cyacu. Imana yanyeretse hari abapfakazi Imana igiye gushingira. Inyereka hari umuntu basanzemo indwara ikomeye, wigiraga inama yo kwiyahura. Oya kwiyahura ni bibi.
nta muntu wiyahuye uzazuka uzabona umwami Imana, ntabwo azamubona. Ariko sha Daniel aravuga ngo abantu bazi Imana yabo bazakomera, ngo nibamara gukomera bakora iby'ubutwari. Imana yashaka kurokora itorero, Imana yashaka kurokora isi, Imana yashaka kurokora abantu, ariko abantu bararangaye, abantu bihugiyeho, abantu bahugiye mu bitagira umumaro, abantu barimo barakora ibintu Imana irashaka gutabara isi. Imana yashaka gutabara isi. Musenge cyane, musenge cyane. Nagiye kubona mbona Satani ateye umwuka w'ibyaha byinshi, mbona amagereza hano mu Rwanda arabuze, bamwe batangira kugenda bafungira mu mazu yabo. Musenge cyane, Satani yateje ibyaha bikomeye mu Rwanda. Nagendaga nkabona amagereza abaye make, bamwe batangiye bagiye kugenda babafungira mu mazu yabo, abandi mu mashuri. Nugusenga, bantu mwirinde, bantu mwirinde, mwegera Imana musenge. Tugiye gusenga Imana, ndumva nshaka ngo dusenge. Bene data, bantu musanzwe munkurikira, ntago rwose ibintu by'ubuhanuzi byari bisa nkaho byacecetse muri jye, ariko aho bwaziye harimo haraza ubuhanuzi bumeze nk'ubwo kwa Mikaya. Mubwihanganire, mubwakire uko bumeze. Imana yashaka ko muhinduka, Imana yashaka ko muhinduka, mukegera Imana, mugasenga, mugahagararana n'Imana, mukava mu bitagira umumaro, kugira ngo Imana ibone ukuntu ibarokora akaga kagiye gutera. Mushaka Uwiteka bigishoboka kabonwa, mumwambaza akiri bugufi, umusambanya bireke, umusinza bireke, umugambanya bireke, gukuramo inda mu bireke. Imana yashaka kubarengera, yashaka kubatabara, yashaka kubacira inzira, ariko mugabanye ibyaha. Uwiteka arashaka gutabara abantu be, arashaka kurokora buri muntu wese akaga kagiye gutera. Imana idufashe cyane. Ndagushimiye Kristo. Haleluya. Yo do pilista siri glory de stas. Alabaya sisini mini glory de shando. Uri Imana ivuganye nanjye aya masaha. Uri Imana iri kumwe natwe mwaya masengesho y'iminsi 6. Fasha buri muntu wese uri mwaya masengesho, kandi imbaraga z'Imana ziherekeze ubuhanuzi, gukora kw'Imana kurokora igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda n'abatuye isi muri rusange. Ndasenze ngo imbaraga zawe, gukora kw'Imana kubonekere mw'iki kiganiro. Muntu wese ugiteza amatwi, muntu wese ugiye kucyumva, uzagisharinga akagitambagiza isi yose, abantu bakarengera, bagasenga kubwo kugira ngo Imana irokore isi. Nyemerera Mwami, tabara uyu muntu w'umushomeri, umuhakazi, uyu muntu wari umaze igihe kinini yarabuze urubyaro, umuha urubyaro, uyu muntu wari uri mu rubanza abona agiye gufungwa, umuburanire. Uyu muntu wari ugiye guterezwa ibye cyamunara, umube hafi. Imbaraga zawe zibe kwa buri muntu wese. Arabinista sinigome iri sasinima. Urengera itorero ry'u Rwanda, urengera itorero muri rusange, ufasha abashumba, urengera abashumba, urengera itorero, ugaragare nk'umunyetorero mukuru. Mwuka wera w'Imana, turakuraritse kugira ngo ubane n'itorero, ushyigikire itorero, ukura ibizira mu itorero, ukubura ibizira, winjize umugeni wa Kristo mu itorero. Fasha igihugu cy'u Rwanda, ufasha abayobozi bacu. Dusengeye iyi nama yacogamwo, iyi nama turayisengeye, iyi nama ifite abanzi benshi, iyi nama itumbiriwe n'isi yose. Turasenze ushyira umutekano mw'iki gihugu, ugaba umutekano ukomeye mw'iki gihugu. Mwami, kizengurukwe nawe kandi ugishigikire, ubane n'iki gihugu. Urakoze kumvi
uneshe kandi ugiye gukora ibikomeye. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. God bless you so much. Imana iduhana umugisha. Amen.